Ariko iki cyandakirira he kokora? Ushya. Ngo mbone pasi neza neza y'umuriro mwana. Kuba iwanyu nabyo ni ikibazo. Navuye ku muhigo nawubuze, abaturage Ubaze man, waba ugasarama niga yanjye. Ngo bimeze bite se man? Cyandagasubiza ikibazo ubona huye nacyo. Baba we, ahubwo akantu ushaka ko nkemurira gatoya. Akantu rero ushaka kumfasha nta kanya. Nta kibazo. Ngenda ndashaka yuko menya yuko uribana ngo nze kurira icyana iwanyu man, njye mfite icyana cyamereye nabi kabisa. Mbana n'ubwandu. Mbana n'ubwandu. Mbana n'ubwandu. Sha ndagasa, cyo kora wanduye mu mutwe, sha biranagusa ndagasa. Ntaye ubwandu man, ubwo urabuzi. Mwanya wanjye, none ko urimo wijojota, wabaye iki? Muvandimwe we, kwijoro sose wagize ngo ni njyewe uzi ibintu bimbayeho mwana. Njyewe mpuye n'umutipe mwana, nshaka kumutira geto, noneho arambwira mwana ngo abana n'ubwandu. Ibyo bintu uri kubyumva mwana, abana n'ubwandu. Ubwo nibajije ngo ubwandu niba abana n'ubwandu bwa hehe? Akubwiye se ko ari ubwandu bwa he? Nshaka ukuntu nakibonaga kimeze nk'igisazi gishobora kuba kibana n'ubwandu bwo mu mutwe. Ahubwo wowe rata, hari akantu ashobora nawe kukwibarira. Aha nta Wowe kibazo. ntabwo wibana natwe ngo ntize geto, kuko mfite icyana kimereye nabi, turi kuri gahunda, arabura nk'iminota 10 Urumva yonyine. shaka uri ikinywanye cyanjye, urumva nakwima geto yo kurya icyana, ariko byizane we, geto irahari ntayo iwawe. Erega ntacyo nakwima. Geto urayibaye? Ayibaye ntayo. Cyane noneho cyane ngiye kukizana. Nanjye ndaba mpuze nihugenza ahantu iwawe. Kaburi niga we, unkoreye umuti iteka ntazibagirwa. Oya, nta kintu nakwima kinywanye. Nta kintu nakwima. Ubundi niga njye nta n'iniga nemera ndagaswi do agafunguzo yakamaye ka geto bamuzane hamagarira inana ndagaswi. Ntaye nka muzehe ndacyumirwa, uyu ko ari umunsi mubi musinana yankatiye imana ntamuteye nawe.